Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasubije mwese abari mu nzu y'Imana hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Amen tugere ku ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge hanyuma tuyoborwe n'Imana koko Mwami Yesu turagushimiye cyane kubwira ijambo uduhaye duteze amatwi ngwino utubwire icyo ushaka kutugezaho kandi buri wese abaje kunguka sabe ubwoko bwawe Mwami Yesu abumva ijambo ryawe nonaha n'abazabyumva nyuma bose mwami ubahe imigisha kandi abarwaye ubakize ndabingingiye mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi Imana impaye ijambo rivuga ku muhati umuhati ku bakozi b'Imana umuhati mu gukizwa umuhati kubakijijwe umuhati reka dusome hano mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 58 aravuga ngo nuko bene data bakundwa mukomeye mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami niyo jambo Imana impaye uyu munsi umuhati njya ndeba ukuntu cyase iyo nibuka ukuntu umuntu yihana yo bi abantu bigishijwe umuntu akumva tsinzwe n'ijambo ry'Imana njya nkunda kugira amatsiko yo kureba ukuntu umuntu ahaguruka mu ntebe kugira ngo ye mbese agaragaze ko yihariye ubona hari nkarosoro imuteruye ubona hari imbaraga zimuteruye ku ntebe ukabona arahagaze nyine nk'umuntu koko uje kwihana nk'umuntu wihaniye byerekana ko hari umuhati buryo bubaye mu buryo bw'umwuka kuko ntabwo ushobora kwihana mu ntege nke ntushobora guhaguruka mu ntege nke wihana ntibishoboka wumva hari imbaraga zigusunitse ukumva urahagurutse ukihana uti ndatsinzwe ijambo ry'Imana riransinze ndihariye icyaha ndakihariye cyangwa se ibyaha ndabyihariye ukabona umuntu arahagurutse ukabona umuntu ahagurutse gutya vuba nk'umuntu utariwe n'ikintu mbese hababaye umuhati buryo hababaye umuhati mu kwihana ntabwo ushobora kwihana udafite umuhati ugusunika umuhati ni ngombwa ijambo ry'uyu munsi ni umuhati iyo abantu bamaze gukizwa baba batangiye urugendo rujya mu ijuru rubasaba kugira umuhati utagize umuhati mu gakiza ntiwakizwa umuhati ni ngombwa kuko umuhati uguhatira gukora ibyiza kandi hari imbaraga zigusaba gukora ibibi kuko satani we ni umwanzi w'ibyiza satani cyaba ashaka ko umuntu yagwa mu byaha ubwo iyo ukijijwe uba uri mu ntambara yo kugira umuhati mwiza wo kurwanya imbaraga z'umwijima umuhati mu gakiza ni ngombwa kuko udafite umuhati mu gakiza ntiwakizwa umuhati rero ni ngombwa umuhati guhatana mbese ni uguhangana ni uguhatana ni ukwigizayo ni ukugenda ni ugusunika umuhati gukizwa ni ukugira umuhati kandi wa buri mwanya kuko ugize umuhati uyu mwanya mu kanya ukaba nta muhati ufite n'ubundi watsindwa ni ukuvuga umuhati wo mu gakiza ni umuhati uhoraho ni umuhati ukomeza ni umuhati udatuza ni umuhati w'igihe cyose gukizwa ni umuhati ni uguhatana ni uguhangana ni ukurwana umuntu umwe yaravuze ngo umuntu umwe yagishije inama umukozi w'imana
arambwira ati yaroboye umukozi w'Imana yari umupastori none umuntu arambwira ati ariko pastori ko mbona gukizwa bigoye ko mbona buri munsi mba ndi mu ntambara hari imbaraga zinsikamira zishaka kumboza gukizwa neza ati ibanga we pastori ukoresha cyangwa se abandi bakoresha kugira ngo bumve bahagaze neza mu gakiza ibanga ni irihe pastor pastor aramwitegereza arambwira tumva rero tujya nkubwire ko gukizwa ni uguhatana ni uguhatiriza gukizwa ni uguhatiriza guhatiriza ni ijambo ritavugitse neza cyane ariko guhatiriza ni ukuvuga ngo ni igihe ibintu biba bitari kugenda nk'uko ubishaka ariko ugashyiramo imbaraga zituma bigenda nk'uko ushaka cyangwa se nk'uko bigomba kugenda neza birwanya izindi mbaraga zindi ziri kubuza ko ibintu byagenda neza guhatiriza mbese ni ukuvuga ngo ni uguhora buri gihe ushyira umuhati mu gusunika ngo hakorwe ibyiza kandi hari imbaraga zishaka gukora nabi ubwo rero guhatiriza ni efor mbese ni gukoresha imbaraga kugira ngo ugere ku kintu cyiza nubwo hari imbaraga zindi zitashaka ko ukigeraho guhatiriza ni ikintu gikomeye ariko ni ijambo ryerekana mbese ko gukizwa ni ugukora ikintu nubwo wumva yenda mu buryo busanga atari cyo cyiza ariko ukaba uzi ko ari cyo cyangombwa noneho ugahatiriza kugira ngo ukore ikintu cyangombwa nubwo wenda umutima wawe ukwereka ngo cyane cyiza ariko hakagira imbaraga ziguhata zituma usunika kugira ngo ukore ikintu cyiza nubwo hari imbaraga zindi ziri kurwanya icyo cyiza muri wowe guhatiriza rero ni ukuvuga ngo ni umuhati wa buri gihe ugusunikira gukora ikiri ngombwa ikiri cyiza nubwo hari imbaraga zindi ziba zishaka ko wakora ikinyuranyo cy'icyo ngicyo ni uko pasi arambwira ati gukizwa ni uguhatiriza gukizwa ni uguhatiriza ni uguhatana ni ukurwanya ibyo umutima ushaka bitari byo ni ukugira gushaka kugira ku cyiza nubwo hari imbaraga zishaka ukigeraho mbese ni intambara guhatiriza ni ukuvuga byaze bikunze harimo intambara harimo umuhati umuhati bagarutse nanone muri iri jambo gukizwa no kugira umuhati wo gukora ibyiza nubwo hari imbaraga zindi zitabishaka uyu munsi rero Pawulo we ari kuvuga ati nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami mukomere mutanyeganyega mushikame mbese barashaka ko abakorintu b'abantu bakomeye ariko kandi batanyeganyega ushobora kuba ukomeye ariko hari ukuntu unyeganyega paragraph ati mukomere kandi mutanyeganyega mbese mukomere mu byo mwemeye mutanyeganyega nta ubuza kubavangira ngo mube mwatejwe ku byo mwigishijwe he kugira umuntu uza kubabwira ijambo rinyuranije n'ibyo mwigishijwe mu ijambo ry'imana mukomere kandi mutanyeganyega ntamenyaga bahuha ngo ibajyane bumose bajyane iburyo mukomere mushikame mu byo mwemeye mukomere kuri Yesu mutanyeganyega kandi murushaho gukora imirimo y'umwami iyo ukomeye utanyeganyega niho ubasha kuba umuntu ubasha kurushaho gukora imirimo y'umwami ntabwo wakora imirimo y'umwami udakomeye kandi unyeganyega ugomba kuba ushikamye mu byo wemeye kugira ngo ubashe kubihamya ugomba kuba uri ferme ugomba kuba uri umuntu wamaze
gucengerwa no kwemera ijambo ry'Imana ku buryo utanyegayozwa n'ibindi bishyashya abantu bashobora kukubwira bitari mu ijambo ry'Imana. Iyo ukomeye gutyo utanyeganyega ntiubasha gukora umurimo w'Imana, ntiubasha kurushaho gukora umurimo w'Imana, kuko uwo ubwawe ntunyeganyega. Ntabwo wakomeza abantu mu by'umwuka kandi nawe unyeganyega. Ntabwo wakomeza abantu mu gakiza bafite kandi wowe ubwawe udakomeye kandi unyeganyega. Ugomba kuba uri umuntu ukomeye mu byo wemeye, ugomba kuba uri umuntu ukomeye mu ijambo ry'Imana kandi utakinyeganyega. Hari abantu bamenye ijambo ry'Imana ariko banyeganyega, haza ibintu bishyashya wakugeze ko ngo nubwo nari nakirwa nkumva banyigisha gutya, ariko ngo numvise ibindi bintu wasanga ibintu bije ari byo byaba ari byo. Gusa uwo muntu umaze gutyo ntashobora gukomeza abandi, ntashobora kurushaho gukomeza gukora umurimo w'Imana, kuko nawe ubwe ntabwo akomeye kandi ngo ashikame ye kunyeganyega. Uriho Pawulo akavuga ati mukomere kandi mwe kunyeganyega, hekuza ibintu by'inzaduka ngo bibahungabanye bibanyeganyeze. Haza ibintu bishyashya zishobora gutanga ingero z'ibintu, kuko bijya hagenda haza ibintu imyigishirize ishobora kuvangira abantu. Ariko Pawulo kuvuga ngo ibyo mwemeye mu ijambo ry'Imana, ibyo mwigishijwe mugakizwa, mukamenya Yesu ko ari umwami, mukamenya Yesu ko ari Imana, kandi mukamenya ko yabapfiriye ku musaraba akamena amaraso ye kugira ngo abamwemeye babone agakiza k'Imana, mukaba mwaramwemeye mwaremeye Yesu mukamwizera nk'umwami n'umukiza, mukaba mukomeye muri we kandi mutanyeganyega. Mukomeze gutyo rero, nibyo nshaka. Mukomere kandi mwe kunyeganyega, noneho mubasha kurushaho gukora umurimo w'Imana. Mukomeze abandi kuko namwe mukomeye, mukomeze abandi kuko namwe mutakinyeganyega. Noneho Pawulo akomeza avuga ngo kuko muzi yuko, we yazi ko babizi, icyama nayo ngo ubizi. Pawulo aravuga ngo muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami. Pawulo yandikiye abantu b'Abakorinto nyine, abandikira we azi neza ko bazi yuko umuhati wabo atari ubusa ku mwami. Umuhati yari azi neza ko bafite umuhati, yazi neza yuko ibyo barimo umuhati bafite, yazi neza ko bamaze kumenya yuko umuhati bafite atari ubusa ku mwami. Abandikira bagati mukomere wo mukomere kandi mushikame mwe kunyeganyega, kuko muzi yuko umuhati mufite atari ubusa ku mwami. Ntabwo muri guta igihe, ntabwo mwataye igihe. Buri gihe mwemeye Yesu, cyagiye mwemeye Yesu, cyagiye mwemeye gukora umurimo w'Imana. Uko muhagaze uyu munsi muri gukora umurimo w'Imana, muzi neza ko umuhati mufite atari ubusa ku mwami. Ndagira mbabwire iki kintu kimwe. Satani ajya avangira abantu, umuntu akumva ko agomba kuba nka kanaka mu murimo w'Imana. Uruhare rwawe uko rungana kose, nushyiramo umuhati wawe uzaba ubishoboye. Yesu yaravuze ngo nuha n'agakombe k'amazi umuvugabutumwa, ukamuha agakombe k'amazi ngo anywe ayo mazi, kubera ko uzi ko ukamuhaye nk'umukozi w'Imana ufite inyota ikeneye kunywa ayo mazi mu gakombe, nako ngo mu ijuru karandikwa. Mu yandi magambo, watanga agakombe k'amazi undi agatanga yenda inkunguru yayo, kubera ko afite inkunguru y'amazi agaha benshi. Wowe ukaba ufite agakombe kamwe cyangwa atungaye ugaha umukozi w'Imana agakombe kamwe, kuko niko ufite. Uwo muhati ufite nubwo wita muto w'agakombe kamwe, ku Mana ni big, ku Mana ni ikintu kinini ukoze, kuko ntabwo ufite inkunguru y'amazi, ufite agakombe kamwe cy'agatungaye. Ubwo utanze uko ushoboye,
utanze ushingiye ku byo ufite. Iyo shaka ryo gutanga akombe kamwe kubera ko ufite amazi make, uwo muhati ufite agakombe kamwe k'amazi ujya aho abakozi b'Imana, uwo muhati ufite si ubusa ku mwami. Amena. Amena. Ufite ngo nguru nayitangiye, ufite hari n'abatanga amazu, hari n'abatanga imodoka, hari abatanga amafaranga bafasha abandi, hari abatanga mbese hakurikijwe uko umuntu yifite. Ariko ugira umuhati mu bushobozi ufite, ugira umuhati mu bushobozi Imana yagushyizemo, uwo muhati ufite uva mu bushobozi Imana yagushyizemo, ntabwo ari ubusa ku mwami. Ntiwigaye ngo wowe ufite uruhare rutoya mu murimo w'Imana. Imana irakwemera kuko uri gukoresha italanto wahawe, uri gukoresha uburyo Imana yashyize muri wowe, uri gukoresha ubushobozi ufite. Ariko umuhati, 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 umuhati. Twahereye ku bantu bakiri agakiza ukuntu bagira umuhati mu guhaguruka bakaba bati turakijijwe twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, twihanye ibyaha byose. Uwo ni umuhati. Gufata icyemezo kimaze gutyo ni umuhati ubugize n'ishaka rije muri wowe. Uwo muhati waguhagurutsa ukumva urihariye, ukumva wakiriye Yesu, uramwizeye nk'umwami n'umukiza. Uwo ni umuhati mwiza. Umaze kwinjira mu gakiza, intambara ziri mu gakiza kugira umuntu akiranuke, kugira umuntu akizwe nk'uko bikwiriye, birasaba umuhati no guhatana. Ntabwo ushobora gukizwa nta muhati ufite, ntibizakunda. Kuko Satani we aba buri gihe ashaka kubigasunika ibye ngo biganze iby'Imana. Ariko ntugomba kwemera ko Satani asunika ibye ngo bikwinjiremo, jya uhita ubisunika. Uwo muhati wo gusunika wigezeho ibya Satani, uwo muhati wo gusunika ibyo umwijima, uwo muhati wo gusunika ibibi, uwo muhati wo kwirukana imyuka mibi, uwo muhati wo kwirukana ibyaha, uwo muhati wo kwirukana imigambi ya Satani muri wowe, uwo muhati, umuhati, umuhati wo kwakira iby'Imana, umuhati wo gushyigikira iby'Imana ikubwiye, uwo muhati, umuhati rero ni ngombwa mu gakiza kacu. Ntabwo ushobora gukizwa udafite umuhati ngo bikunde. Kandi umuhati si uyu munsi gusa, ni umuhati wa buri mwanya, kuko Satani we buri gihe abarwana. Ubwo umuhati wawe ugomba kuba umuhati nyine wa buri gihe. Ariko Pawulo we avuga ahangaha, yavuze umuhati cyane cyane agamije kubwira abakozi b'Imana, ababwira ati mukomere mutanyeganyega, murushaho iteka gukora imirimo y'umwami, kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami. Bakozi b'Imana, mufite umurimo w'Imana mumushinzwe, mufite iby'Imana yabahaye mugomba gutanga, mufite ijambo ry'Imana rigomba kuvugwa namwe, mufite ibikorwa byiza mugomba gukora mu murimo w'Imana, uwo muhati ngo ntabwo ari ubusa mu mwami. Nta gihe muri guta niba mufite umuhati mu murimo w'Imana. Nta gihe muri guta niba mufite gahunda nziza mu murimo w'Imana. Nta gihe muri guta niba ubuzima bwanyu burangwa n'imirimo y'Imana. Ntabwo muri guta igihe umuhati wanyu ntabwo ari ubusa. Nta kintu umuntu akora mu murimo w'Imana cy'impfabusa kitandikwa. Icyo ukora cyose mu murimo w'Imana cyandikwa mu bwami bw'Imana. Kaba gatoya, kaba kanini, icyo ukora cyose mu murimo w'Imana kirandikwa kandi uzagihemberwa. Umuhati ufite ntucogore mu muhati ufite mu murimo w'Imana. Bakozi b'Imana, mufite impano zitandukanye, hari abigisha, hari abafite impano zo gutanga, zo gufasha abandi, hari abafite impano zo gusengera abandi, hari abafite impano zo gukomeza abandi, abafite impano zitandukanye. Mwese ko mufite impano mu murimo w'Imana, uwo muhati mufite mukomeze mugire umuhati mu murimo w'Imana. Uyu munsi Imana impaye ijambo ngo abakozi b'Imana babwire ngo bakomeze bagire umuhati mu murimo w'Imana, mu murimo bashinzwe, kuko uwo muhati ntabwo ari ubusa mu mwami. Uko bimeze kose, gira umuhati mu murimo w'Imana, kandi ngo mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye witegereza kuzagira umuhati ariko ibintu bimeze neza, ngo mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Le moment favorable et le moment défavorable. Umurimo ugomba gukorwa igihe cyose, mu gihe bimeze neza
no mu gihe imibare itagenda icyo gihe cyose ugomba kugira umuhati mu murimo w'Imana mu gihe gikwira n'ikidakwiriye gira umuhati mu murimo w'Imana kandi ngo uwo muhati si ubusa ku mwami nta kintu ukora kubera ubwami bw'Imana kimfabusa ikintu cyose ukora mu bwami bw'Imana uwo muhati ugira mu murimo w'Imana uwo muhati wa buri munsi uwo muhati Imana igushakaho ntabwo ari ubusa ku mwami tujye gusenga Imana uhagaze gute mu murimo w'Imana ufite ishyaka ringana gute mu murimo w'Imana mu kwezi gushize wakoze umurimo w'Imana ariko uyu munsi wabiparitse kubera ko ufite ibibazo binini ufite ibigeragezo umwaka ushize wari ukomeye umurimo w'Imana ariko uyu mwaka wabishingutsemo mu cyumweru gishize wari uhagaze neza ko uyu munsi numva udashaka gukora umurimo w'Imana uyu munsi kuvuga ngo ariko ibintu ndumva ngewe uko bimeze ngiye ndumva mu kwezi gutaha nta murimo w'Imana azakora rwose ngiye ndimukumva ibintu nabihagarika kuko ntabwo ndi kubona mbese mfite ibishyigikira byinshi umurimo w'Imana uyu munsi Imana yantumye ngo komeza umurimo w'Imana kandi umuhati ufite ntabwo ari ubusa ku mwami komeza ukore mu gihe gikwiriye kidakwiriye umuhati mu murimo w'Imana umuhati ufite ntabwo ari ubusa mu mwami ntabwo uri guta igihe ntabwo uri gutakaza umwanya ahubwo umuhati ufite iryo shaka ufite uwo muhati ufite ntabwo ari ubusa mu mwami tujye gusenga Imana mwami Yesu ubwoko bwawe bumvise ijambo ryawe ntabwo nzi buri wese uko ameze mu muhati mu murimo wawe ahubwo ndakwinginze kugira ngo buri wese mwami Yesu wongere umusingi w'umuhati kandi tubonye yuko umuhati dufite mu murimo wawe atari ubusa ku mwami boko bwa ndabusabiye kugira ngo buri wese agire umuhati agire umwete agire umuhati wa buri munsi wo kuri mu murimo wawe kuko atari ubusa mu mwami byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe